n'izina ryawe ryera muri inyanja n'amasoko n'inzuzi inyamaswa nini n'intoya urangije mu muntu wo guha ubwenge turi abana bawe turi imbere yawe yesu mwiza waravuze ngo ntabwo tukiri abagaragu bawe ahubwo turi inshuti zawe reka twitwe inshuti z'imburamutima uyu munsi turakunezerewe hari icyubahiro umwami wawe tugiye kumva ijambo ryawe senga ngiye kuvuga ijambo ryawe reka ukoze itara ryawe ku mugore nk'uko wabigenje kuri Yesaya atambukanije ajya kubwira ubwoko bwawe hagahita imigambi ya satani hagahita imigambi y'abadayimoni hagahita ingabo zose z'umwijima aha hantu ndahabohoje kugira ngo ijambo ryawe risohoke mu kanwa k'umugore wawe birinde kutungutsa imitima no kuguhumuza nagize ikibazo ariyina yose yaravuze ngo mbega barushye n'abaremure muze munsange mbaruhure none mwababaye mwatekete mwabaye iki aleluya aleluya nitwa petero kizimana usengera muri adeperi nanjye ariko ntabwo ndi imbata y'idini ntabwo ndi umugisha mwaka ntabwo turi imbata z'idini turi imbata za kirisito abakunda yesu haleluya abishimye haleluya abababaye haleluya ntabwo twababura nizere ko nubwo bitabwiriza abazi kwerekwa batangiye kwerekwa none sibyo none sibyo none sibyo abantu bazi kwerekwa batangiye kwerekwa maze iminsi mwira abantu ngo igihe cyo kita mu bizima aleluya igihe kita mu bizima pasi cyarangiza cyagushakira n'inshuti imana ishimwe ko ufite inshuti kandi kubera igihe disi haleluya nushaka wishime cyangwa urakare ibyo ntabwo bitureba haleluya igihe tujya twishakira inshuti icyo dushaka n'amafaranga amenya kandi cyane ushaka bakagenda ufasha gufashwa hafi ufasha gufashwa nubwo wenyine wafashwa byamfashe aleluya ushingiye kuko imana yagukoreye wanafashe ushingiye itarakurinze wafashwa ushingiye abazimu yakwikiye wafashwa aleluya abasaza bari hano barakize abambaye abazimu hano barakize kuko ntibafashwa abazi imana yabo niyo mpamvu kamera bakora ibintu
kubikora nari niyemeje
Batanga, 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 Maru, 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 Ma
Amen.
Nana masimu tiba, niba rakna masana nana masimu tiba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Shinde kutimana ya kose na mshambu wane. Mwaka ili mshise. Nage mkutakura pa kutimu mana. Kushu zima ya ama. Nani kuna kishu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Welcome to us. Nanti yangu, mbarasa kari. Iwe di jisa kwa tatiri hanse. Tatiri kazi. Ala jisa, ima ima umi kishi. Aleluya. Amen. Siwa angela kishi. Aleluya kishi. Siwa angela kishi. Chana. Uwa hapa kusa kwa jama za kishula. Iwe di sipo. Kwa angisha kuwa kase, na pia kwa na passe de hoje na rua aleluia amém aleluia amém por uma maneira de fazer grande brilho de tudo aquilo que eu quero aleluia amém pedir pedir irmão não é chata pedir dinheiro para avançar com você. Hallelujah! Come on, approach. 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 Come I am a sinner. Hallelujah, brother. Hallelujah. Hallelujah. Agora um irmão e mano. Mano, eu vou te abrir. Mano, eu vou te abrir. Vira, vira, vira. Aleluia. Deus assim, né? Amina. Amina. Olha o que vai você. Vai dar a pista de um. Deus assim, né? Amina. Ndebzara alunguye, hariko kulikote ya ndepitawe mutano, nyeko zoheleza paste, yuma ya hozi mwishi. Nasenu za kutuwa yuma kumbuti, nisha nariruwa, na senga hini, niko wapu, senga hini, nariruwa. Aleluya. Amen. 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 Mwukuri na utakuru imani. Na utakuru imani. Na utakuru imani kure mufuka, mukila niko. Kristo Yesu akunzwe. Nanjye ku byo yakoze n'ibyo yavuze n'ibyizakora ntabwo nabura icyo nkora ku murimo wayo. Ntugacubonera ati. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Nanjye nshingiye ku byo yakoze. Ushingira. Shinji. Na ba nuno wa mwiza uchi kwa yonji. Na bimu shinji.
kandi Imana yarushijeho kubagurira
n'umuryango wanjye ugira neza nubwo twakoze ariko twabura gukomeza gukora imana ibaha umugisha imana imwice umugisha eres imana mashi Amen. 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 Hallelujah. Amen. This man again, you look for it, huh? I want to go to the Moab. I didn't even know what I'm going to say. I didn't even know what Hallelujah. Amen. Shingiye uburyo imana indinda kandi indimanuka ubwishe nuko bukeye kandi indira umunyango nanjye kandinda kutike nari mfite gabanyijemo kabiri ngo zikumurimo w'imana nifuje gukora ku murimo w'imana Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I'm the senior to the man I'm going to go to the man. I'm going to go to the house. Nagezano shimimana cyane kubera ko inyubako buriya abakristo ba Eglise Vivante nagira ngo mbabwire ko muri mu by'ukuri imana izaha byinshi izakubwira kenshi umuntu wese wagize uruhare ku murimo nanjye ni umusaza ndi na mukuru jane yavuye hano kuraziranye azi amateka yanjye ariko tubwiye mu mateka biba byiza kubera ko bitwibutsa byinshi bigatuma dukora hari abantu benshi tuziranye nkora muri akwavimu hari abantu benshi tuziranye n'umuyobozi ahantu runaka hari abantu benshi tuziranye nkora ibintu runaka nanjye ndakuzi ariko ibyo byose imana yagenda ikabikora ikabihindura umunsi ndiho nawe uriho ibyo rero tugomba kubikora kubera ko niwo uzatwerekeza Hallelujah. Amen. Nagazano rero nari nitaranye n'umusheri Imana yampaye. Sheri, haguruka nawe sheri. Turaganira n'umusheri. Hari aho tuzakora ibihumbi 20. Imana ishimwe. Ariko buriya gukora buraho. Kubaka ntibirangira. Tuzakomeza ari kindi gihe. Murakoze. Imana bashimwe. Hallelujah. Amen. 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 Nanjye maze ku murimo w'Imana Nanjye shingiye ku byo Uwiteka yakoze bagukora Imana Imana mwiki Haleluya, haleluya
nange nshingiye kurya nimugoroba n'uwo munsi ukaba ugikora nifuje gukora ku murimo w'Imana Imana iguhe umugisha Ejo bundi nzatangira 5000 kwa kabiri mu masengesho y'ifuzo bana bicubaye we ni ku wa mbere bazayasa yego turatumwe kiri imana ari imana yagiriye neza nibo bagaze kwishima ari imana yagiriye neza Kuri nari mero kwa kera cyane twisengera inani irya n'umuntu wangaritse umunsi w'ejo nabonetse ari kuri cyane n'ese ariko naje nitwa gatiki mani mwete mwete mwa nagira kuri twa mugiro kwa kundi haleluya haleluya amen ahangara ngira gukanda yanjye Hallelujah. Amen. Iyo muri wacu turaza turagomba gukora suga mbere tukoze simuka nyuma tukoze mbonye nubwo twakoze ku rusengero ariko mbonye nanjye ngomba kugabanyaho nubwo ndi kumwe na mushumba nitugera mu nzira turacumbika Hallelujah. Amen. Nandi mutima ni de nimorera. Nandi ari cyo nikore. Na wewe ari cyo ikore mu byo Imana ikorera. Amen amen. Amen. Nguri kije urukundi Imana ingundi. Rendiye ndito. Naje nabonye kitanga. Imana mwiki umugisha makuri kije urukundi Imana musoro. Komera. Wewe narubibutse. Muri gofini nacho nubuti nacho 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 niko yeramu nishitia na kutakumenda mungu mba futishite kazisi mishite na hita nzimi kibili ya sima mi mirongu tatuzuku nzimi kibili ya sima imani mbeza ki imani mshikiki ya chani niwe na hati imani ya kosi Nusha abu zikuri. Niba ntacyo abukore byiborere. Amen. Mena mena. Amen. Anje muri kizimana mbonera muri Vivante cyangwa haboneyemo. Barakoze tuzakora kandi tuzakomeza dukore. Hari umuhigo mfite rero bavuze ko nzatanga 5000. Muri Vivante pese ni inshuti mizi yanjye. Kuba ari inshuti mizi nashoreyemo amashami. Fite umwana wabatirijwe muri Eglise Vivante abatizwa na Pastor Meramu arafite uburwayi bumuremereye ari kumwitekara ayo mafaranga turayamubirira muri korali kwayise dushimye imana twarakoze cyane muracyakora cyane akora kabisa imana dukoreye rero inshuti yikorari uyu mwabere perezida niho umuhigo wacu tuyikuriye imana ibaho umugisha mbese mu yandi magambo ntagarayo kubaka amen nayo nayo kubaka nayo kubaka imana ishimwe mu imana mashya Imani mumugisha. Imani mumugisha. Nishana nasenga ni. Nayo turakene. None sibyo. Nanje nshingiye kuti Imana yankoreye bine nanje gukora ku murimo wayo. Amen. Imani mumugisha. Amen.
na senga andi na ikorera imana yego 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 baririmbye bese kandi benshi kora turabyishimiye abese kubera imbaraga zayo amen amen bumva ijambo yoramu yoramu urisobanuye mu yandi magambo ni ijambo risobanura ibintu byinshi utapfa kumenya amen amen bera byose muramaze kumva bari nakererewe nazindutse ndi Kigali mu gitondo ariko nacunguje uburyo umwete mbere wasange mutare mwasoza izina ry'Imana rihabwa icyubahiro yoramu rero ni inshuti yanjye y'akadasohoka ni inshuti yanjye utamenya mbese twacumbitse gute iyo ntewe arantabara iyo ngize urubanza arankerekeza nanjye numvishe urore urubanza yoramu afite numva nta mutererana bw'umupasiteri amen birenze nitwe n'ubushumba amen bizagenda bite urabizi korona yagiye ibangamira byinshi korona byinshi hazamo na za kovide ari naho twagendaga twumva mu minsi yashize ngo abarwayi bari kwiyongera baba ese bagiye kongera gufunga inzu y'imana n'ubundi ari umusaka natwe nka korari urumva nitwe imbaraga z'itorero kandi nitwe bana benshi b'itorero ntiyobora korari y'urubyiruko ariko nubwo ari urubyiruko urubyiruko runyumvira ndacyari umusore ariko korari nubwo ari urubyiruko harimo n'abantu bakuru banduta yewe harimo n'ababyeyi mbere na mbere ko mpamagara korari munyihanganira abantu mwese mbanze nasaba mumariri yegere hano na mabaragi ahari inyuma nawe yegere hano birakwiye aba ni ababyeyi banjye mu mwuka ndetse no mu mubiri babibonye mfite ababyeyi ariko burya iyo uvuye mu rugo ukajya ahandi aho usanze bakakubera imfura uko bigomba kuba kose n'ubundi hari icyo baguraho nabakuyeho uburere baguraho ikinyabupfura kandi banoza byinshi no mu mana ni bakuru hari byinshi ngenda mbigira ni imbuto nzima kandi ni imbuto zakuze pe mu buryo bwose bushoboka bagerageza kumba hafi na korari yose kandi n'abajyanama beza nakigira mu byicaro byanyu imana ibahe umugisha korari bihangane begere hano imbere tuba twabaye ibintu nk'uko muri kirisito tuba twabaye imwe kandi tuba twabaye ibyaremwe bishya ni nako uko ubareba ni bakuru ntabwo ari bato ariko si n'abato cyane si n'abakuru cyane ni beza pe ndabashima mwambaye hafi kandi ndabizi ko turacyari kumwe urugendo nubwo ari runini ariko rugero uzagira iherezo natwe tukanezerwa tukicara tukadamarara mu musaruro dufite ni 260,000 abona tubyubaka aka kanya ibindi twe turi gutegura nka korari imana izabidufashe mu kanya izadushoboza